turabashimiye abakurikira Patches TV, turi mu kiganiro n'inyigisho za Kiliziya, turi kumwe na Padiri Leonidas. Padiri mwiriwe. Padiri Leonidas, nagira ngo mubanze mu twibwire, hari inshingano musanzwe mufite, hari n'inshingano wenda nziza kuba zijyanye n'iki kiganiro, mubanze mutwibwire. Murakoze, nitwa Padiri Leonidas Ngoma Nziza, ndi umupadiri wa Diocese ya Nyundo, abashinzwe uburezi gatolika, amashuri gatolika mu Diocese ya Nyundo, muri zone pastorale ya Gisenyi, kuko dufite na zone pastorale ya Kibuye. Ndi umuyobozi kandi w'ibikorwa bya Papa byiyogeza butumwa mu Rwanda. Murakoze, ibikorwa bya Papa mu Rwanda, nagira ngo Padiri mubaze mudusobanurire ijambo OPM icyo risobanura, ibikorwa bya Papa mu Rwanda. Murakoze. OPM rivuga Œuvre Pontificale Missionnaire. Mu Kinyarwanda yongeranyije nawe kuvuga ngo ni ibikorwa bya Papa bishinzwe iyogezabutumwa. Muri buri gihugu habaho urwo rwego, hakagira n'urushinzwe mu rwego rw'igihugu no mu madiyoseze no mu paruwase birumvikana. Ibyo bikorwa rero bya Papa ni ibikorwa bine. Hari ibikorwa bya Papa bishinzwe kwamamaza ukwemera, mu Gifaransa twita œuvre de la propagation, œuvre pontificale de la propagation de la foi. Hakaba ibikorwa bya Papa byitiriwe Petero intumwa, babyita œuvre pontificale de Saint Pierre apôtre. Hakaba ibikorwa bya Papa bishinzwe iyogezabutumwa ry'abana, œuvre pontificale de l'enfance missionnaire. Hakaba noneho icyo twita ihuriro ry'ibyo bikorwa byose maze kuvuga, ari byo bita Union Pontificale Missionnaire. Murakoze, turaza kongera dusobanukirwe n'ibyo bikorwa bya Papa mu Rwanda, ariko Padiri nagira ngo mbabaze aho bihuriye n'umunsi tuzizihiza ku itariki ya 2 z'ukwezi kwa 2, aho munizihiza imyaka 150 washinze ibyo bikorwa bitangiye. Murakoze. Turabimenyereye yuko ku itariki ya 2 z'ukwezi kwa 2 duhimbaza umunsi mukuru wa Yezu Kristo aturwa Imana mu ngoro. Hanyuma kuri uwo munsi duhimbaza n'umunsi mpuzamahanga wo kwiyegurira Imana. Abepiskopi bacu rero bifuje yuko uyu mwaka kuri uwo munsi mukuru mpuzamahanga wo kwiyegurira Imana twazahimbaza n'isabukuru y'imyaka 150 umuhire Paulo Mana washinze rya huriro rya bya bikorwa bya Papa byogeza butumwa amaze avutse. Munyemere nkasubira inyuma gatoya, ndabanza kubabwira muri make ibijyanye n'umunsi mukuru abiyeguriye Imana, umunsi mukuru mpuzamahanga. Umunsi mukuru washyizweho na Papa Yohani Paulo wa kabiri mu mwaka w'1997. Yifuza yuko bazajya bawuhimbaza kuri wa munsi mukuru wa Yezu Kristo aturwa Imana mu ngoro, ashaka kwerekana yuko abihaye Imana nabo n'ituro bituyeho Kiliziya, bituyeho Imana, ndetse bituyeho n'abantu, kuko abihaye Imana babereyeho abantu, babereyeho Kiliziya, babereye Imana, babereyeho abantu. Papa Yohani Paulo wa kabiri awushyiraho yasabaga ibintu bitatu bigomba gufasha abihaye Imana na Kiliziya yose muri rusange guhimbaza uwo munsi. Icya mbere ni umunsi wo gushimira Imana, action de grâce. Abihaye Imana bagomba gushimira Imana kubera iyo ngabire Imana yahaye Kiliziya, iyibanyujijeho. Kwiyegurira Imana ni ingabire Imana iha Kiliziya, ariko ikabinyuza ku muntu. Icyo gihe umuntu ababereyeho Kiliziya, akababereyeho n'abandi. Icya kabiri, uwo munsi ni umwanya wo kugira ngo abantu bamenye kandi bakunde uwo muhamagaro wo kwiyegurira Imana, basabe kugira ngo abihaye Imana biyongere muri Kiliziya. Icya gatatu Papa yasabaga nuko abihaye Imana aho bishoboka bagomba guhurira hamwe mu gitambo cy'Ukaristiya cyangwa se mu kindi gishobora kubahuza, kugira ngo bahimbarize hamwe iyo ngabire
Nyagasani yabagiriye by'umwihariko kuri bo ariko no kuri kiliziya muri rusange. Murakoze Padiri, nagira ngo rero mbabaze mubaze mutubwire Padiri Paolo Mana ni muntu ki? Murakoze. Paolo Mana ni umutaliyani wavukiye ahantu yitwa Iaverino umwaka w'1872. Nyina yitwaga Vicenti, hanyuma ise yitwaga Vicenti, nyina akitwa Laurencia cyangwa se Laurence. Amaze kuba mukuru yakuze afite cya gitekerezo cyo kwiha Imana. Yavutse mu muryango w'abana 6, 2 muri bo baba abapadiri babihaye Imana, umwe aba umuganga, undi aba umwarimu muri university. Muri abo 6 yakuranye rero cya gitekerezo cyo kwiha Imana. Hanyuma amaze gukura ajya kwiga muri Roma muri filozofiya. Aho yigaga rero filozofiya nibwo yaje kugira igitekerezo cyo kwiyegurira Imana, aza kuzinjira mu muryango w'abihaye Imana. Hanyuma ajya kuba umumisiyoneri mu gihugu cya Birimaniya. Icyo gihe Birimaniya ririmo idini gakondo cyane. Nkeka yuko byanamuteye n'inyota yo kuvuga ngo nanjye ndashaka yuko aba bantu bamenya ijambo ry'Imana, bamenya inkuru nziza. Kubera ikirere klima yaho ngaho yamaze gusayimo imyaka 10, agaruka iwabo. Ariko igihe yari muri Birimaniya yagize n'ibyagaza kwandura igituntu. Agarutse iwabo rero mu Butaliyani nibwo yagiye i Lourdes asaba Bikira Mariya ngo ntabwo ngusabye ngo nkize ubu burwayi mfite, ahubwo umfashe kugira ngo ngewe nirundurire wese umutima wa Yezu Kristo, kugira ngo mfashe abantu kumumenya, bamfashe abantu kumukunda, mfashe abantu kumwegera. Yagarutse rero mu Butaliyani kuko agira iryo shyaka, ashinga seminari. Amaze gushinga seminari ashinga n'umuryango w'abihaye Imana, ababikira umutima mutagatifu wa Yezu, kugira ngo babe abamisiyoneri hirya no hino. Mu 1916 nibwo noneho yaje gushinga rya huriro ry'ibikorwa bya Papa, agamije kugira ngo amenyekanishe bya bindi bikorwa byari byaratangiye, bya bikorwa bishinzwe igezabutumwa ry'abana, bya bikorwa bishinzwe kwita ku maseminari, gutegura abazaba padiri n'abihaye Imana, na bya bikorwa byo kwamamaza ukwemera. Yaje gupfa rero mu mwaka w'1952. Hanyuma muri 2001 Papa Yohani Paul wa II amugira umuhiri. Ikigaragara nuko yari afite ishyaka koko ryo kugira ngo kiliziya igere hose, igere muri bose. Yavuga ati kwamamaza inkuru nziza mu batarayimenya ni inshingano z'abepiskopi, ni inshingano z'abasacerdote, ni inshingano z'abihaye Imana, ni inshingano z'abarayiki. Bishaka kugaragaza yuko twese abari mu muryango w'Imana dufite izo nshingano zo kwamamaza inkuru nziza. Yari afite intego igira iti kiliziya ikwire ku isi yose, ikwire ku isi yose, ariko izindi kiliziya nazo zibigizemo uruhare, zitanga uko zishoboye, zifata umwanya wo gusenga no gusabira iyogezabutumwa. We kubera ko atabaye mu missionnaire igihe kirekire muri Birimaniya, kubera ko yahise agaruka, yumvaga afite ikintu ku mutima, avuga ati ndi umumissionnaire wapfubye, je suis un missionnaire manqué, nakagombye gukora ibindi birenze ibi ariko ntago mbishoboye. Rya huriro yashinze ari ryo twita ngo ihuriro ry'ibikorwa bya Papa by'Iyogezabutumwa, rifite inshingano zo kugira ngo rifashe abantu kumva rya jambo ry'Imana, bakaribasobanurira, bakaribafasha kugira ngo rya jambo ry'Imana ryinjire mu muco wabo, icyo twita reculturation. Ntabwo ivanjiri iza kurandura umuco, ntabwo ivanjiri iza kurema undi muntu, ahubwo ivanjiri iza isanga muri bwa buzima ndimo, muri wa muco wanjye, muri ka kazi nkora, muri bwa buzima bwa buri munsi, kamfasha kumva icyo Yezu Kristo ashakaho, hahandi mbarizwa,
hahandi nirirwa. Hari n'ikigo i Roma cyitwa bita Shiamu, Centre International de Formation Missionnaire. Icyo kigo nacyo cyashyizweho n'iryo huriro ry'ibikorwa bya Papa. Batanga amaformation ku bihayimana, ku basaserdoti, ku bepiskopi, ku bakateshiste, ku ngo, kugira ngo babafashe kumva neza wa muhamagaro wabo wo kuba abamisiyoneri. Ndetse bagira umwanya wo gusesengura ari ryo jambo ry'Imana, inyandiko z'abapapa, inyandiko z'inama nkuru ya Vatikani, cyane cyane izivuga kuri bya bikorwa byo kwamamaza ubutumwa, kwamamaza ingoma y'Imana, kugira ngo bafashe abantu kumva ko ari abamisiyoneri aho bari bose igihe cyose bamaze babatijwe. Murakoze Padiri, nagira ngo mutubwire kuri uriya munsi w'abihaye Imana, mutubwireho muzahurira gahunda yabyo, ariko munatubwire Padiri, ibyo bikorwa by'abihaye Imana bihuriye he na OPM? Ese bikorwa bakora mu mavuriro, mu mashuri n'ahandi, hari imfashanyo bahabwa? Murakoze. Mbere yuko mvuga ku bikorwa by'abihaye Imana bakora hirya no hino, ndabanza mvuge yubire y'ibikorwa bya Papa by'iyogezabutumwa muri rusange. Ku itariki ya 24 z'ukwezi kwa 10 2021, mu gitambo cy'Ukaristiya cyaturiwe muri Bazilika ntoya y'i Kabgayi muri Kiliziya y'u Rwanda, twatangiye urugendo rwa yubiri rwo guhimbaza imyaka 400 hashyizweho urwego rukuru rwa Kiliziya rushinzwe guhuza ibikorwa by'iyogezabutumwa bita Propaganda Fide. N'imyaka 200 bya bikorwa bya Papa bishinzwe kwamamaza ukwemera bishinzwe, hanyuma n'imyaka 100 bibaye ibikorwa bya Papa, kuko byabaye ibikorwa bya Papa mu mwaka wa 1922. N'imyaka 100 bya bikorwa bya Papa byitiriwe Petero Intumwa, nabyo bibaye ibikorwa bya Papa. Imyaka 100 bya bikorwa bishinzwe iyogezabutumwa ry'abana, nabyo bibaye ibikorwa bya Papa. Hanyuma nuko nabibabwiye, n'imyaka 150 umuhire Paul Romana amaze avutse. Ku itariki ya mbere ku itariki ya 2 z'ukwezi kwa 2022 twahimbaje noneho ya yubire y'imyaka 100 ibikorwa bya Papa bishinzwe iyogezabutumwa ry'abana bimaze bibaye bya Papa, byabereye i Cyangugu ku munsi mukuru wa Epifania. Ku itariki ya 2 z'ukwezi kwa 2 2022, nk'uko nabivuze, abepiskopi bifuje yuko twahuza umunsi mukuru mpuzamahanga w'ibiyeguriye Imana no guhimbaza ya myaka 150 Paul Romana amaze avutse, bikazabera ikibeho. Abazashobora kuhahurira, cyane cyane ko turi mu bihe bikomeye bya Covid, ariko no mu madiocese, no mu maparuwase, no mu ngo z'abihaye Imana, bakagira akanya ko kuzirikana kuri ibyo bikorwa, ndetse no kuri wa muhamagaro twese dufite wo kuba abogezabutumwa. Ku itariki ya 8 z'ukwezi kwa 5 tuzahimbaza imyaka 100 bya bikorwa byitiriwe Petero Intumwa bimaze bibaye ibya Papa. Ni umunsi mpuzamahanga w'abahamagarirwa wo gusabira abamagarirwa ubutumwa muri Kiliziya. Bikazabera muri diocese ya Cyangugu nako ya Butare ku rwego rw'igihugu. Ku itariki ya 23 z'ukwezi kwa 10 nibwo noneho tuzasoza wa mwaka twatangiye umwaka ushize, tukazawusoreza ku Nyundo ku munsi mpuzamahanga w'iyogezabutumwa. Abihaye Imana rero bafite uruhare rukomeye muri iryo gezabutumwa rya Kiliziya. Abashinze biriya bikorwa harimo abarayiki, hakaba n'abihaye Imana. Uyu mwaka rero abepiskopi bifuje yuko bahereye kuri ubwo buzima bwa Paul Romana wari wihaye Imana, bakwibutsa abihaye Imana ko bafite uruhare rukomeye mu iyogezabutumwa rya Kiliziya. N'ubutumwa abepiskopi bageneye abihaye Imana uyu mwaka buragira buti abihaye Imana bafite uruhare rukomeye mu iyogezabutumwa.
Muri ubwo butumwa abepiskopi babibutsa ibintu bitatu by'ingenzi. Babibutsa yuko abihaye Imana ari abahanuzi. N'abahanuzi kubera bwa buzima babamo, kwemera gusiga byose ukiyegurira Imana, ukiyegurira n'abavandimwe kugira ngo bagire ubuzima. Bakaba abahanuzi kubera y'amasezerano bagira y'ubukene, yo kumvira n'ubusugi. Twebwe muri iki gihe abihaye Imana bakatwigisha ubudahemuka. Ariko kandi bakanatwigisha yuko tutagombye kwizirika ku bantu, ku bintu. Cyane cyane muri iyi si yacu aho abantu bavuga bati abakene, abasaza, abatagishoboye gukora, abo ngabo nta gaciro bagifite. Abihaye Imana batwereka yuko abakomeye, abafite imbaraga, abafite icyo batunze bagombye ahubwo gufasha babandi b'abanyantege nke kugira ngo bagire ubuzima nabo bumve yuko bafite cya cyubahiro n'akagaciro baremanywe n'Imana. Icya kabiri abepiskopi babibutsa muri ubwo butumwa ni uko abihaye Imana ari abahamya b'urukundo rw'Imana mu bantu. Aho ngaho rero ntushaka kugera kuri bya bikorwa by'abihaye Imana bitandukanye. Hari abihaye Imana tubona hirya no hino mu mavuriro, bagashinga amavuriro cyangwa se bakayakoramo kugira ngo bongere basubize abantu ubuzima. Hari abihaye Imana bari mu mashuri hirya no hino kugira ngo bereke muntu yuko bamwitayeho. Gushinga ishuri ahenshi tuzi mw'iki gihe ko abarishinga bamwe namwe baba bagamije za nyungu, kuvuga ngo niho natwe tuzakura inyungu. Abihaye Imana bo babikora kubera muntu. Icyo bagamije si inyungu, icyo bagamije ni iterambere, no kugira ngo umuntu ajijuke. Tubona abihaye Imana hirya no hino bafite ibigo byita ku mfubyi, ibigo byita ku bana bamugaye, ku bafite ubumuga, ku bana bo mu muhanda, ni bafite ibigo byita ku bageze mu zabukuru batagira kivurira. Ibyo bikorwa byose byinjira muri wa muhamagaro wa Kiliziya wo kwamamaza ijambo ry'Imana no gutuma ivanjiri icengera mu mibereho ya buri munsi. Icya gatatu abepiskopi bibutsa abihaye Imana muri ubwo butumwa ni uko abihaye Imana ari ikimenyetso cy'ubudahemuka bw'Imana. Ya Mana itora muntu w'umunyantege nke, muntu utishoboye, muntu rimwe na rimwe uhemuka, ariko Imana ikamubwira ngo ngushinze amabanga yanjye, nguhisemo kugira ngo nguhe ubutumwa butandukanye muri Kiliziya mu muryango wanjye, kandi ntugire ubwoba, ndagutabara, ndi kumwe nawe. Hari aho koko bashobora kugera bakumva ko ari bo bonyine, bagacika intege, cyangwa se babona wacitse intege bakavuga ati reka dukomeze. Ariko Imana ikababwira yuko buri munsi bagomba gusigasirana kugira ngo rwa rukundo rw'Imana abantu babashe kurwakira, kuko Imana ibatora ari indahemuka, ibahora hafi. Murakoze Padiri. Ibikorwa bya Papa biravugwa, ariko abakristo hari ubwo bibaza n'ibibazo byinshi. Hari iminsi Kiliziya dusaba gutanga ituro rya Papa, abarayikiri ko bararitanga, ariko hari n'ubwo bibaza batari ko Papa turamufasha iki, ntabwo yishoboye, wenda batazi ko bizanabagarukira. Nagira ngo mutubwire Padiri mu bishinzwe, tubwire imibare. Murakoze. Wenda muduhe umwaka umwe abantu batuye aya ngaya batura ituro rya Papa, ariko munatubwire n'ibyo ituro rya Papa icyo rigaruka rigakorera Kiliziya mu Rwanda. Murakoze. Mbere yuko ngera ku ituro, reka manze mvuge icyo bya bikorwa bishinzwe cyangwa se bigamije. Hari ibikorwa bya Papa by'yogezabutumwa bishinzwe kwamamaza ukwemera, Œuvre pontificale de la propagation de la foi. Byashinzwe n'umwana w'umukobwa witwa Pauline Maria Jaricot ahagana mu 1822. Umwana w'umukobwa yari yarumvise ko abamisiyoneri b'Abafaransa bagiye mu bihugu hirya no hino ngenerwa butumwa bafite ibibazo byo kugira ngo
aho bari kugenda bashinga za kiliziya zishinge imizi. Atangira rero yiyegereza abandi bantu baturanye, bakagura amagurupe y'abantu 10, abantu 20, bakavuga ishapure, bakavuga rozari, barangiza ku kwezi bagakusanya n'igiceri. Ayo mafaranga yo yabonekaga yoherezwaga hahandi abamisiyoneri bari, bakubaka za kiliziya, bakubaka n'ibindi bikorwa remezo kugira ngo kiliziya ishinge imizi. Ibyo bikorwa rero ubu ngubu mbere na mbere bitwibutsa yuko twese turi abamisiyoneri. Wabitangira urumva no murayiki, bitwibutsa yuko uwabatijwe wese ari umumisiyoneri. Uwo mumisiyoneri ashobora kuba umumisiyoneri mu gihugu cye cyangwa se akajya kuba umumisiyoneri hirya no hino. Tubona twebwe abanyarwanda twakiriye abapadiri bera, ababikira bera, imiryango y'abihaye Imana itandukanye yagiye iza mu gihugu cyacu kugira ngo idufashe gucengerwa n'ivanjiri, idufashe kwakira ivanjiri. Icya gatatu ni uko byibutsa abakristo bose ko tugomba gusenga, tugasabira iyogezabutumwa, ariko tugakusanya n'inkunga yacu kugira ngo dufashe za diocese hirya no hino, za kiliziya hirya no hino. Iyo nkunga rero iratugarukira, igafasha amadiocese kubaka za kiliziya, igafasha amadiocese guhugura abakateshiste bijyanye na katesheze, cyangwa se igafasha na diocese no mu yindi mishinga no mu buzima bwa buri munsi. Igikorwa cya kabiri ni ibikorwa bya Papa byitiriwe Petero intumwa. Bitangira ababitangije bagiye mu bihugu ngenerwabutumwa, ariko nyuma y'igihe basanga kiliziya idashobora gushinga imizi, rya jambo ry'Imana ridashobora gukomera igihe nta basaserdoti, igihe nta bihaye Imana bahavuka. Bashaka rero uburyo babona ubushobozi bwo kugira ngo bashake amafaranga, bubaka amaseminari, bubake za novisiya. Nibwo umukobwa witwa Jeanne Bigard ari kumwe na nyina witwa Stefania Bigard, nibo batangije icyo gikorwa. Batangira baboha imyambaro y'abapadiri, ibitambaro byo ku meza, bakagenda babiboherereza hirya no hino, ndetse bagira naho bava mu nzu babagamo. Inzu yari yiyubashye, bari abantu bakize, bajya mu kazu gatoya, isigaye barekodesha kugira ngo ibya bindi bivuyemo bajye babyoherereza abamisiyoneri hirya no hino, bubaka amaseminari, bubake za novisiya. Ngira ngo twebwe muri iki gihe turabyumva, iyo tuvuga ngo dufite abapadiri kavukire bavuka b'abanyarwanda, iyo urebye ku rutonde bashobora kuba bageze kuri za 800 bavuka mu Rwanda, ugasanga dufite abihaye Imana kavukire n'imiryango noneho y'abihaye Imana kavukire yo mu Rwanda, uhita wumva koko ko kugira abihaye Imana ari ngombwa. Ibyo bikorwa rero bikangurira abakristo kugira uruhare mu gutegura abazaba abapadiri n'abihaye Imana. Nko mu Rwanda ubu nasaba abakristo kugira ngo bajye basura amaseminari, ya amaseminari matoya, ya amaseminari makuru, kugira ngo barebe uko abana bitegura, abazaba abapadiri ejo bitegura. Hari n'ushobora kuvuga ati ngewe ariko uriya mufarati, uriya museminari avuka muri paruwase yanjye, ubwo agiye mu seminari nkuru cyangwa se ubwo agiye mu seminari ntoya, reka nemere nzamwishyurire kubera ubushobozi mfite, nanjye muherekeze kugira ngo nzavuge nti hari uwo naherekeje, hari uwo nateguye, none yabaye umusaserdoti, none yabaye uwihaye Imana. Bikanadusaba gutanga inkunga yacu kugira ngo abaseminari babashe kwitabwaho, amaseminari asanzwe cyangwa se yubakwe. Igikorwa cya gatatu ni ibikorwa bya Papa bishinzwe iyogezabutumwa ry'abana. Ibyo bikorwa bitangira Musenyeri Charles Janson de Forbin bamubwiye ukuntu abana bo mu Bushinwa bapfaga, bagapfa bishwe n'indwara cyangwa se n'ubuzima bubi, bagapfa batabatijwe. Ajya kugisha inama wa mukobwa navuze witwa Pauline Maria Jaricot y'icyo yakora, amugira inama yuko yakwifashisha abana b'Abafaransa bakagira akanya bagasabira abandi bana, ndetse bagatanga n'igiceri kugira ngo ya nkunga yakusanyijwe yoherezwe muri bya bihugu ngenerwabutumwa n'Ubushinwa burimo,
bakubaka ibitaro, bakubaka amashuri n'ibindi byose bifasha abana kugira ngo bagire ubuzima bwiza. Ibyo bikorwa bifasha abakristu cyane cyane abana, bibumvisha yuko ari abogezabutumwa nubwo baba bakiri bato, ariko nabo hari ibyo bashobora gukora kugira ngo abana bamenye inkuru nziza. Hanyuma bigasaba abana gukusanya inkunga yabo kugira ngo bafashe abandi bana, bikajyana n'isengesho. Ibyo bikorwa rero, ya nkunga yose yakusanyijwe yoherezwa mu kigega cya papa, cya kigega gihuza bya bikorwa byose. Inkunga yaturutse mu bihugu hirya no hino, hanyuma igasaranganywa nanone, kongera gusaranganywa amadiyoseze bitewe n'ibyabonetse n'umubare w'amafaranga abonetse. Wenda mvuze muri makeya, umwaka ushize wa 2021 twebwe inkunga twatanze ingana n'ibihumbi 26 agana aho ngaho by'amadolari, ni hafi miliyoni 26 z'amanyarwanda. Ibyatugarukiye byagiye mu madiyoseze, byagiye mu maseminari, bihwanye na miliyari 1 na miliyoni 360 z'amafaranga y'u Rwanda. Yagiye mu mishinga itandukanye ituma diyoseze ikomeza gukora ubutumwa, na mishinga y'abana no gufasha abaseminari. Wareba ari ibyo twatanze n'ibyatugarukiye ntaho bihuriye muri make. Ni iyo tuvuga rero ngo nidufashe papa kugira ngo arangize inshingano za kiliziya zo kurangiza ubutumwa, nicyo ngicyo tuba dushaka kuvuga. Udukeya dufite dushobora kuduhuza n'utw'abandi baturutse hirya no hino n'abanyaburayi, bikongera bikatugarukira twebwe kugira ngo kiliziya ishinge imizi igere ku bantu bose. Murakoze Padiri, mugeze ku ngingo nziza. Niba abakristo badukurikira bayumvise neza, no kuvuga ko hari abantu benshi batekereza yuko abapadiri mutunzwe, mubaho, ngura imodoka, ubuzima, ibikorwa byinshi mukora ari amaroma, niko bayita amafaranga aturutse Roma. Ndetse ibikorwa bya kiliziya byose barayiki bakunze kuvuga ko, cyangwa batazi kiliziya bagatekereza ko ari amafaranga papa yohereza ava i Roma. Mudusobanurire yuko n'ayo mafaranga ava i Roma ari amafaranga aba yakusanijwe n'abakristu bo ku isi yose. Ni ukuvuga ko muri miliyoni 20 na zingahe batubwiye dutanga, tukabona miliyari, mu by'ukuri ni imfashanyo cyangwa se ni rya turo ry'umukristo w'umuyapani, wo muri Amerika, wo mu Faransa n'ahandi, nta nubwo ari Roma. Icyo ni ikintu gikomeye cyane. Nagira ngo Padiri tugaruke kubiha Imana, ni ukuvuga ko ni abamisiyoneri. Ni uruhe ruhare abakristo bagira mu gufasha abogeza butumwa abamisiyoneri bazava no mu Rwanda bakajya hirya? Niye mpunga mu bategerejeho, se ni turo, se no gufasha muri byo bikorwa bakora by'umuvuzi, mu barimu n'ibindi? Nihe sano umuha umukristo kugira ngo yumve uruhare yagira mu mwiyogeza butumwa harimo n'abihaye Imana bajya mu mahanga? Murakoze. Nibyo koko hari imiryango y'abihaye Imana yohereza abihaye Imana hirya no hino mu butumwa, mu bihugu hirya no hino, cyane cyane n'ibihugu bya Afurika. Rimwe na rimwe abo bihaye Imana ibihugu bajyamo ni bya bihugu koko ubona bitari byamenya inkuru nziza. Twebwe tumaze imyaka irenga 100 tumenye inkuru nziza ya Yesu Kristo, ariko hari ahandi batari bamenya Yesu Kristo. Hari ahandi kiliziya itaragera cyangwa se itarashinga imizi. Hari imiryango rero y'abihaye Imana myinshi niyo yavukiye mu Rwanda yohereza abihaye Imana muri ibyo bihugu bya Afurika cyangwa se no mu bihugu by'i Burayi. Icya kabiri ni uko abakristo bose bagomba kumva yuko arabogeza butumwa. Shobora kumwogeza butumwa hahandi ntuye, mu rugo rwanjye, mu kazi kanjye ka buri munsi, muri babandi tubana, cyangwa se kiliziya ikaba yantuma hirya no hino. Abakristo rero dufite inshingano zo gusaba mbere na mbere kugira ngo ivanjiri igere kuri bose. Igere kuri bose, ari abari kure, ari n'abari hafi yacu.
ari andi Papa François atubwira ati nimugende mujye muri periferi. Aho muri periferi aho ku mpera z'isi hashobora kuba kure koko, ariko hakaba na hahandi dutuye. Nubwo tuvuga ngo ijambo ry'Imana twararimenye, ariko hakaba hari babandi batari barimenya cyangwa se batari bacengerwa naryo kugira ngo riyobore ubuzima bwabo. Nkashimira rero abakristo bemera kwitanga mu buryo butandukanye. Hari ababa bakateshiste. Abakateshiste bategurira abavandimwe abaturanyi b'amasakramentu yayanda bakomeza mu kwemera. Hari abemera kuyobora abandi bakristo mu miryango remezo, mu matsinda atandukanye, mu makorari, mu makomisiyo atandukanye, abajya mu makomite ya za paroisse n'ibindi byinshi bikorwa. Ibyo ni bifasha kugira ngo rya jambo ry'Imana kwa kwemera gushinge imizi. Hari na za nkunga zitangwa haba mu miryango remezo, haba mu mashuri, haba muri ya matsinda, hahandi umukristo avuga ati nanjye ariko ndashaka gufasha kiliziya, ituro ryanjye cyangwa se inkunga yanjye ntanze ni iyi ngiyi kugira ngo nanjye ntange umuganda wanjye. Icyo nacyo ni ikintu gishimishije abakristo bakora. Hirya no hino muri za diocese, muri za paroisse hari initiative zitandukanye, hari ubwitange butandukanye. Ari ujya kubona abakristo biyubakiye kiliziya, bakusanyije miliyoni 100, miliyoni 200, miliyoni 50, bakavuga ati iyi kiliziya ni twebwe tuzayisengeramo. Cyangwa se twubake paroisse hano, dusabe musenyeri aduhe abapadiri. Turashaka abapadiri baza kubana natwe bakatwigisha ivanjiri. Hari abakristo batunga abapadiri. Ngira no hirya no hino mu madiocese ubungu abakristo abenshi no bitungira abapadiri. Za ekonoma ntabwo zigitanga amafaranga cyane yo gutunga abapadiri, keretse aho byakomeye cyangwa se iyo twageze mu bikomeye nk'igihe cya Covid. Hari kandi ujya kubona ukabona umukecuru yikoreye igitebo cy'ibijumba cyangwa se cy'amateke kubera rwa rukundo afitiye kiliziya, akaba ati ndashaka yuko padiri abaho. Hari abandi bakristo bafasha mu seminari. Hari amatsinda y'abakristo avuga ati twebwe twishyize hamwe ku musaruro tuzajya tweza, tuzajya tuvuga tuti tuzafataho ibiro 500 by'ibishyimbo tujyane mu seminari, maseminari matoya cyane cyane, ariko no mu maseminari makuru. Hari ya miryango none yemera kuvuga ati nanjye ndashaka ko mu muryango wanjye hazavamo umupadiri, hazavamo umubikira, hazavamo uwihaye Imana. Ibyo byose ni bikorwa n'abakristo bategura ryayogeza butumwa, byarindi ryaho dutuye cyangwa se byarindi abantu bashobora gusohoka bagatumwa hirya no hino muri kiliziya. Muri make rero nabasaba gukomeza kugira iryo shyaka ryo gukunda kiliziya, ryo kwamamaza ukwemera. Kwa kwemera ni impano Imana iduha, ariko kukaryoha iyo gusangiwe niho kwemera kugenda gukura, kukaba nka cya giti cy'inganzamarumbu. Iyo abantu 2 cyangwa 3 bari kumwe bavuga Imana bateranye mu izina rya Yesu nkuko bitubwira, Nyagasani aba ahari. Hahandi hari ukwemera gushinza imizi, nibwo uzabona na bya bikorwa by'urukundo, nibwo uzabona ubukristo ari ubuzima, niho uzabona koko ijambo ry'Imana ritunga abantu rikinjira mu buzima bwabo. Hari iryo shyaka rero ryo kuba abakristo nyabo, abakristo bahamye, abakristo basangira bwabo kristo bwabo, basangira bwa kwemera. Hari na rya sengesho Yesu aratubwira ati nimusabe nyiri imyaka yohereze abakozi mu mirima ye. Natwe abakristo tugomba gusenga ubutaretsa kugira ngo tubone abasaserdoti, kugira ngo tubone abihaye Imana, kugira ngo tubone abakristo bumva ko kuko Yesu Kristo abatuma kugira ngo bajye hirya no hino. Icyanyuma rero ni ya nkunga dutanga kuri ya misi. Hari iminsi duhimbaza mu mwaka, ngira ngo ni iminsi 3 uko nabibabwiye. Hari umunsi w'iyogezabutumwa mpuzamahanga w'iyogezabutumwa mu kwa 10, hakaba umunsi w'iyogezabutumwa ry'abana uba ku munsi mukuru wa Epifania mu kwa 2, hakaba umunsi mpuzamahanga wo gusabira abahamagarirwa ubutumwa muri kiliziya. Uwo munsi uba ku cyumweru cya 4 cya Pasika, ku cyumweru cy'umushumba mwiza. Iyo minsi mikuru dusaba yuko ituro ryatuwe
mu maparuwasi atandukanye, rihurizwa mu madiyoseze, amadiyoseze nayo akayohereza ku rwego rw'igihugu, hanyuma iryo turo ryabonetse rikoherezwa muri cya kigega cya papa. Murakoze. Padi, uwo munsi iminsi ko ari mikeya, abakristo ubisobanuye neza, kandi hari abakristo benshi bafite umutima wo gufasha ibikorwa by'irizabutumwa, bashobora gufasha ibikorwa bya papa. Nagira ngo mbabaze, abantu bamenyereye gutura, bagatura mu gaseke wenda ko k'inyubako, bagatura ituro rya Karitasi. Umuntu ashatse gufasha iyogezabutumwa rya kure, iseminari, ibikorwa bya papa, umukristo byumvise byanyura he? Murakoze. Umukristo nk'uwo nguwo afite umuryango remezo abarizwamo, afite santarari abarizwamo, afite paruwase abarizwamo. Byaba byiza yageze kuri padiri mukuru we akavuga ati ngewe mfite ubushake ndetse n'ubushobozi bwo gufasha iyogezabutumwa, akamwohereza iryo turo ndetse akamubwira n'icyo aritangiye. Ashobora kuritangira koko nk'uko bivuze, avuga ati nanjye muzaryohereze kwa papa rizajye gufasha rizunganire ahandi, cyangwa se muzaryohereze mu seminari nkuru iyi n'iyi kugira ngo bizafashe abaseminari. Iyo yavuganye na padiri mukuru ashobora kumufasha kugira ngo rizagere aho rigomba kugera. Murakoze. Nagira ngo padiri, duhenda mbere yo gusoza mutubwire ku itariki ya 2 z'ukwezi kwa 2 ni hari gahunda yihe? Mufite umwiherero uzabera he? Se abakristo bazafatanya namwe mu gitambo cy'Ukarisiya kizatangira ryari? Murakoze. Nk'uko nabivuze, ku itariki ya 2 z'ukwezi kwa 2 muri Kiliziya y'isi yose duhimbaza umunsi wa Yezu Kristo aturwa Imana mu ngoro, tugahimbaza umunsi w'abiyeguriye Imana, umunsi mpuzamahanga w'abiyeguriye Imana, hanyuma tukazabihuza mu gihugu cyacu no guhimbaza umunsi mukuru imyaka 150 Paul Mana amaze avutse. Ku rwego rw'igihugu bizabera muri diyoseze ya Gikongoro. Abihaye Imana baturiye aho hafi, wenda n'ababahagarariye bashobora guturuka hirya no hino, abahagarariye imiryango y'abihaye Imana, tuzahurira i Kibeho mu misa izaturwa mu masaa 4, izaturwa na musenyeri wa diyoseze ya Gikongoro. Ariko mu maparuwase hirya no hino, mu diyoseze hirya no hino, mu ngo z'abihaye Imana naho bazagira uwo mwanya wo kwizihiza uwo munsi. Abasaba rero abakristo aho bazaba bari, abatazashobora kujya Kibeho, bashobora kwifatanya n'abihaye Imana bo mu maparuwase yabo, mu masantarare yabo, bashobora kubasura mu ngo ariko bakubahiriza amabwiriza ya Covid, bashobora kubasura mu ngo, bashobora kwifatanya mu isengesho mu kiliziya, ndetse naho umuntu ari ashobora kubasabira kugira ngo barusheho gukomera kandi barusheho koko kuba abogeza butumwa muri kiliziya kugira ngo kiliziya ishinge imizi. Turashimira Padiri Leonidas ushinzwe ibikorwa bya papa mu Rwanda, akaba anashinzwe n'amashuri n'uburezi muri diyoseze ya Nyundo. Turasaba abakristo bose kuzifatanya n'abihaye Imana kuri iriya tariki ya 2 z'ukwezi kwa 2, aho tuzaba twizihiza imyaka 150 uwihaye Imana Paul Mana yitangiye ibyo bikorwa bifasha iyogezabutumwa ku isi yose. Turarika abantu bose ko Pacis TV bizabibagezaho, ariko tunashishikaza ko buri wese yagira umutima wo gufasha iyogezabutumwa, cyane cyane ko ari abihaye Imana, ari abapadiri, ari n'abarayiki, twese dufite inshingano zo kwamamaza Yezu Kristo kugeza ku mbibi z'isi yose. Twari mu kiganiro inyigisho za Kiliziya, mukomeze mukurikire ibiganiro bya Pacis TV.